Kankubwire ukuntu ukiri injiji muri ibi bintu, sibyo? Mbwira ukuntu utunze Bibiliya, urumva, ukaba uzi neza uriya murongo uko uvuga. Igihe intumwa zari zimajije kumanukirwa na Mwuka Wera, bavugaga mu ndimi, kandi buri wese uri aho ngaho akumva baravuga mu rurimi rw'iwabo. Ntawegeze akenera umutranslator cyangwa se umusobanuzi. None wanjiji we, wowe uricara mu iteraniro ngo mu rusengero, nduzi ko ari koperative, umuntu akajya hariya akiyamira, akigosora ngo ari kuvuga mu ndimi, hirya ngo hari undi muntu ngo uri kumusobanurira. Izi ndimi mvuga ntabwo ari izi z'Ibyongereza, ndavuga ngo ziriya ndimi ngo bavuga ngo iyo bamanukiye ngo na Mwuka We. Ntabwo utekereza ubwo Bibiliya utunze rero, niba ugihomboka inyuma y'abantu bateye kuri uyinzanire nyibike jyewe, uranyumva?